Ariko abakobwa muri ibicucu, nanjye ntikuyemo. Tekereza wicaranye n'umugabo akakubwira ngo hari umugore nshaka kurya amafaranga mu diaspora. None se wa mukobwa we, bari gutekereza none nabona uwo mu Rwanda uyafite azirwa yigora? Icyambere ni amafaranga se? Njyewe umugabo wanjye ari imikino atanzana, haranabizi. Uko byagenda kose. Rega mwa abakobwa, reka mbabwire. Babyita guturitsa. Reka mbagire inama, njyewe ndubatse. Njye inama nk'umuntu wubatse. Kubaka we, ubundi uko wiyeretse umugabo mu bukobwa bwawe, niko agufata mu gihe nyine, niko bikomeza. Ni ukuri kw'Imana. Uko wiyeretse umugabo. Umugabo wawe mu guteretana, nyine niko bikomeza. Njyewe umugabo wanjye azi ko ntakunda ko agirana imikino n'abakobwa. Ibyo arabizi neza cyane. Nyine ubundi uba ugomba kubuza umugore wawe, arabizi. Kandi njyewe imikino n'abahungu turayigirana, ni kumva ibintu bitandukanye. Kanyumvira. Njyewe umugabo yaranerese afite umugore, Irene, afite umugore n'abana, arabihakana nyine, kwa kundi umuntu aba yarashatse akiri muto. Ubona ari muto. Urabona ari umusore, mva dukorana ku kazi, kageza mu kazi tubona ari umusore muzima, nta kibazo. Mva icyo gihe ndakubwiye ngo telefone yanjye irapfa, niza telefone ye. Ngiye muri email ye, nsangamo amafoto guhera kuri date ya mbere umenya yagiranye n'uwo mukobwa. Ayiwe. Date, proposal, ubukwe, abana, ibiki. Yaranyemeje ukuntu atagira abana n'umugore. Cyose yari yarambwiye ko afite abana, ariko ngo yabyaranye n'umukobwa gutya pafu pafu akikomereza. Ariko afite umugore byemewe n'amategeko, barasezeranye, aramwihakana. Ayiwe. Si ubu disi koko abagore baba bazi ko abagabo babo babihakana? Yo, byibuze se Challenges umusingle mama ahura nazo. Single mama. Hahandi tutabona, kuko hariho ba bandi tubona bifotoza kuri anniversaire umwana, mugapostinga mushimira Imana, muvuga nti Biriya ni mutaka ushyira kuri status "Ndi proud", umunsi w'abamama nawe ukipostinga, ariko hari aho tutabona. Ni umusingle mama aca Aho mu biki? mutabona haraboze, baraza kubikubwira muri comment, ndabizi harimo abatagira ibanga, baraboze, ntibagira uwo babwira. Sabe wari wabwira nk'umugabo, ni urugero, kwa kundi ibintu byagucanze, ukamubwira uti ko nta mata, ewa, nta mata, umwana bimeze gutya, kumvuga ngo ariko ngo rwase rwagiye hehe? Abantu, hari abagore bahura nabyo. Wajya muri famille, wenda ku bafite famille, bati ariko ninde wagutumye iyo nda? Umwana iyo akiri muto aba ari umuzigo. Rero urangwa n'iki? Uriherera ukarira byonyine. Umwana iyo ubona uri kumwifasha, uzi yuko hari afitemo parties ebyiri zikwiriye kumurera. Umwana aragora, Sabe. Umwana akenera uburere, umwana akenera ibyo kurya, umwana akenera ibintu byinshi. Ako wese ntubizi? Akenera ibintu byinshi. Akenera kwigishwa, akenera birenze iby'inyuma. N'igihe mwabwiriwe wowe umuntu ntabwo abona. biba bimureba. Ntabwo biba bimureba, ahubwo bimwica mu mutwe. Abasingle mama rero akenshi baba barwana no kuvuga ngo akana kanjye katazakomereka, ugasanga yagiye kwigurisha. Buriya umusingle mama wagiye kwigurisha, Sabe, narabakarabye bariya, ntabwo nzamucira urubanza. Amahitamo niyo mahitamo ya nyuma. Ya nyuma. Buri ikintu cyitwa umwana wawe. Ntabwo izo mpamvu nari bwemeranye nawe se, n'abantu benshi ntabwo bari bwemeranye nawe. Buriya kujya kwigurisha ku bw'ineza y'umwana wawe ni amahitamo mabi, ntabwo ari aya nyuma. Uzi impamvu? Hano hanze hari utuzi twinshi duciriritse, ntiwakoropaga imisarane. Ubu si uyu munsi hari uramutse utagize umuntu ubibwira, Bajya banabinyurira. hari uwabigukekaho? Ntabwo Oya. bizi niba babigucyurira, kuko ni akazi katumye ubaho se. Nese erega impamvu ducyurirana ibintu nk'ibi by'amafuti i Burayi na za Amerika na he ku yindi migabane, abantu bakora utu tuzi two gukoropa imisarani cyangwa iki, toilette, aho kugira ngo aho kugira ngo wicuruze se ntiwajya gusaba kariya kazi? Umwanda, aho kugira bawukurishe, ukawutoba ntuwurye. Ahubwo mwireba ubwiza, ukanga ako kazi kabi cyangwa kagoye.